Nanone nongeye kubashimira abakunzi ba Ragrazia Africa nizere ko mukomeje kugubwa neza uwiteka Imana ikomeje kubana namwe nk'ibisanzwe bageza ko amakuru atandukanye haba amakuru avugwa mu Rwanda ndetse no hanze y'igihugu cy'u Rwanda kugira ngo nubwo mwa muri mu mirimo yanyu cyane k'icyambere ari amakuru ngende mba ya nyabaha uko bwije n'uko bukeye umunsi ku wundi kugira ngo mumenye ibiri kubera aho mutari cyangwa se ibiri kubera mu bwihisho mudahita mumenya ku kanya. Muri Kongo rero nkuko bimaze igihe bimeze nabi M23 ari gushyamirana na RDC nanone ngo ubunago bikomeje kumera neza RDC ikomeje gukaza umurego mu bikorwa bibi cyane ko M23 wayo iba yakurikije amabwiriza aba yatanzwe M23 ishinja ingabo za leta kwica abasivili bagera kuri 17 bose bintu rero murumva ko biba bitoroshye umutwe wa M23 washinje ingabo za leta ya Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo ugaba ibitero mu bice bya Busumba na Rugogwe byapfuyemo abasivili bagera kuri 17 naho 14 bagakomereka bikabije ibitero urukumva ko byatwaye abantu bagera kuri 17 andi bakaba babishinja RDC kariyo yagabye ibitero kandi bakaba ari n'abasivile babigendeyemo ni ibitero byabaye mu gitondo cyo kuwa 25 Werurwe 2023 mu rugamba rumaze igihe ruhanganishije impande zombi arizo M23 ndetse na RDC mu itangazo yasohoye M23 yakomeje ivuga ko uretse abasivili bapfuye abandi bagakomereka n'abandi baburiwe irengero numva ko byaba bisa nko gushimuta yakomeje igira iti kuri uyu wa gatandatu tariki ya 25 Werurwe 2023 hagana saa sita ibunyore izo ngabo zasenye inzu zisahura amatungo ndetse zikora n'ibindi bibi ku baturage M23 yasabye ingabo za Afurika y'Uburasirazuba mu butumwa bw'amahoro muri RDC n'itsinda rishinzwe kugenzura ibibera ku mipaka IJVM gukora iperereza ku byaha birimo gukorerwa ingabo za biri gukorwa n'ingabo za leta ya Congo RDC ibintu rero ntabwo bikomeje kumera neza cyane ko bisanzwe bivurwa hirya no hino ariko RDC ikaba yarakubise agatoki ku kandi mu buryo bwo kwanga kwisubiraho n'abanyamahanga bagiye babikomozaho bavuga yuko ibibazo biri muri Congo bigomba gukemurwa na leta ubwayo ariko na n'ubu bakaba bataragira ikintu bahindura n'ibyagiye bivugwa ko ibingibi bishobora kuba biri gukorwa mu buryo bwo guhigamiza amatora yari ateganyijwe ko hazaba uyu mwaka mu gihugu cya RDC bakaba bari kuvuga kugira ngo bashoze intambara noneho ayo matora azacibwe ku ruhande murumva rero ibintu ntabwo biba bikomeje kumera neza hari abantu bagifite mu mutima wa kinyamaswa burya iyo uteye abasivili ukabambura amatungo ukabasenyera inzu aho babaga ibyo ngibyo nta mutima wa kimuntu urimo ubwo rero navuga ko ari umutima wa kinyamaswa ariko burya n'inyamaswa ikira ahantu igarukira ibaze kuba uri umuntu ugahura n'undi muntu ukaba wamubuza amahirwe ye ukaba watuma n'ubuzima bwe bugenderamo cyangwa se buba bubi cyane ku buryo byazanamutera igikomere ihunga cyangwa se ihungabana ubuyobozi bwa RDC
mu gihe biri kugaragara ko nta kintu buri kwitaho bivugwa yuko ahubwo ibikorwa bibi bikomeje gukorerwa mu mpande z'igihugu zitandukanye bigatuma ubuzima bw'abasivili imitungo y'abasivili ibyangirikiramo bikomeye urumva ko biba hari ibikorwa bibi bikabije burya niyo waba udakunze umuntu nago icyambere ari kumuhohotera kandi nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga nta mpamvu yo kwangana cyane ko urwangano aricyo kintu kibi kibinge mbona Imana yagakwiye kuba yanga urunuka ibintu rero biri gukomeza kubera muri RDC ni ibintu bigaragara ko badaha agaciro ikiremwa muntu cyane cyane abanyarwanda bari mu gihugu cya RDC RDC ibingibi yabishingijwe kenshi bavuga ko iri mu makosa ariko amakosa irimo igashaka kuyagereka ku gihugu cy'u Rwanda Rwanda ntabwo rwabyemeye rwabihakaniye hejuru cyane babwira bati ibyo bintu muri kudushinja ntabwo ari byo cyane ko u Rwanda ari u Rwanda rw'abanyarwanda u Rwanda mu biteka Imana u Rwanda avuga yuko ririmo abantu bafite umutima cyane cyane abayobozi b'igihugu cy'u Rwanda bakomeje gushyira byinshi byiza mu gihugu cy'u Rwanda barangajwe imbere na Perezida Paul Kagame ubwo RDC rero yakomeje kugigira ikagaragaza ko ibibazo biri guterwa n'u Rwanda ariko byamaze kugaragara ko ibibazo ari ibya Congo ku giti cyayo ariko buriya nk'Imana ntabwo nakibaza ukuntu ibibona ibi bintu umuntu agakwiye kuba uyobora abandi mu bintu byiza Perezida Kisekedi ari wahubwo uri kubikira bibi kurushaho burya abasenga mwagakwiye gusenga byimazeyo kugira ngo Imana igikomeza guhindura imitekerereze y'abantu mu by'ukuri nta muntu wumvaga yuko ari umuperezida waba ugitekereza kuriya kandi abafite abantu barenga miliyoni icumi ayoboye ni ibintu bitari kugaragara neza mu maso y'abantu kandi nawe ntabihindure ahubwo akabikomeza rimwe na rimwe tukabibonamo ubunyamaswa nizere ko rero wowe ubakurikira amakuru tugira tubagezaho wamaze gukora subscribe kuri Grazia Africa Imana igikomeza kubarinda Imana ikibana namwe mu bikorwa bya buri munsi mukora kandi Imana igikomeza kubaha iterambere amahoro n'umutekano biganze mu mitima yanyu Imana igikomeza kubafasha njye wabagezagaho iyi nkuru ni NGD inkuru dukesha igihe mwebwe rero mujye muba hafi tubagezeho amakuru mashya amakuru aba akivugwa ako kanya meje kubifuriza rero ibihe byiza Imana ikomeze kubana namwe kandi ndabakunda cyane ndabakunda bari gikomeza kubihera umugisha mwebwe mu mwafashe umwanya kugira ngo mushyigikire NGD kuri Rag Brazil Africa ese byaba byiza mugiye mukora na share kugira ngo amakuru muyasangise n'abandi bantu ndabashimiye cyane.